Mu gihe igihugu cya Kenya cyakajije umurego mu guhangana n'icyorezo cya COVID-19, polisi mu mujyi wa Kitale nk'uko tubikesha Citizen TV yatangaje ko bakoze umukwa wo gushaka abanyamahanga bari mu gihugu bitemewe n'amategeko, hakaba hafashwa abanyarwanda 18, umukobwa umwe n'abahungu 17. Umuyobozi wa polisi yagize ati "Kwabazanya hano kuri ofisi nyuma duhamagara abayobozi badukuriye ngo baze barebe." Ku bijyanye n'itegeko rishya rireba coronavirus rivuga ko umushyitsi wari we wese uje mu rugo cyangwa mu gace utuyemo agomba gupimwa. Mu by'ukuri ntabwo barasubizwa mu Rwanda, ariko niyo maherezo. Icyo tugiye gukora nubwo bafashwe ntabwo twigeze tubakuraho twabafatiye. Aba banyarwanda abageze hano baturutse mu gace ka Wasinigicu bagomba kuba barapimwe indwara ya coronavirus. Chief wa gace Jacqueline Sitona akaba yashimiye ubuyobozi bwa nyumba kumi bwafashije muri uwo mukwabo. Yagize ati "Twe twarabwiye abayobozi ba nyumba kumi iyo babonye ikintu kidasanzwe bagomba kuvuga, bakaba basabye urwego rushinzwe binjira n'abasohoka muri Kenya ko babuza iyinjira mu gihugu cy'abaturage baturuka mu bihugu byagaragayemo coronavirus n'u Rwanda rurimo ku nyungu z'abaturage ba Kenya." Ubuyobozi bwo muri uyu mujyi bwafashe icyemezo ko abanyamahanga bose binjira muri uyu mujyi bagomba kunyura inzira zemewe no gupimwa. Ku murongo wa telefone twavuganye na ambasaderi w'u Rwanda mu gihugu cya Kenya, Bwana Richard Masozera, atubwira ko ari byo koko abanyarwanda bafashwe, ariko kugeza ubu nta makuru yandi menshi ashobora kutubwira. Izo turimo kubikurikirana n'ubuyobozi hano. So ntiyaboneka izindi details. Tuzakomeza kubakurikirana iby'iyi nkuru, igihe azaba hagize andi makuru mashya aboneka tukazabibagezaho mu makuru yacu ataha. Nyabugogo twabuzeho dutegera turi gushaka imodoka. Babuzeho mutegera? Bababwiye ko impamvu ifungwa ry'iyi gare se? Ntawabitubwiye, ntabwo twe tuzi ko ifunze. Kuva ku wa mbere w'iki cyumweru kugeza magingo n'aya, ikigo gitegerwaho imodoka zitwara abagenzi kiri mu murenge wa Kacyiru mu karere ka Gasabo ntikirimo gukoreshwa kubera yuko ngo cyafunzwe n'ubuyobozi bw'uyu murenge wa Kacyiru, hagashyirwaho abanyerondo baharinda amasaha yose. Ntago bigize badusobanura, ariko ikigaragara ni uko ari ikibazo cy'iki cyorezo cyaje mu Rwanda kugira ngo abantu babashe kwirinda, ngira ngo niyo mpamvu ihari. Ariko ntago bigize badusobanura. Imodoka ntago turi kuzibona neza, ziri kuza zimwe zigenda, ntago turi kubona uko dutega. Twasaba yenda ko bayifungura ngira ngo iyi gare ya Kacyiru nta bantu benshi baba barimwo, ku buryo abantu bakwegerana. Ntabwo ari kimwe na gare za Nyabugogo, za Kimironko cyangwa Remera, hano haba hari abantu bakeya, nkeka ko bitakabaye ngombwa hano ko bafunga kuko nta bantu baba barimo benshi begeranye. Nyabugogo twabuzeho dutegera turi gushaka imodoka. Babuzeho mutegera? Bababwiye ko impamvu ifungwa ry'iyi gare se? Ntawabitubwiye, ntabwo twe tuzi ko ifunze. Batubwiye ko ifunze ntabwo tuba twaje. Turasaba kumenya izo modoka zijya Nyabugogo aho ziri tukagenda. Tukava mu nzira kuko ubu ngubu ni ukwihuta tugahunga virusi. Bamwe mu baturage bakoreshaga iki kigo gitegerwaho imodoka zitwara abagenzi, yaba ari abajya Nyabugogo cyangwa abavayo, yaba ari abajya Kimironko na Remera no mu bindi bice bigize umujyi, twasanze bahagaze ku muhanda bavuga ko batazi igihe bashobora kubonera imodoka, dore ko no gutega imodoka bibasaba kuyitegera mu muhanda rwagati, yaba ari abava mu modoka cyangwa abazijyamo. Ku murongo wa telefone twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kacyiru, Urujeni Gertrude, avuga ko iki kigo cyafunzwe mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya coronavirus. Ntabwo abaturage ntabwo bategera aho babonye, kuko hari ibyapa bya bisi. Iyo uvuye kuri iyi gare ya Kacyiru, abaturage bategera Minagri, ntabwo ari kure yabo. Kugeza biriya gare nyine hari ibitarakemurwa mu bituma itari gukora ubundi. Hari ibibazo ifite by'abayijera bataraboneka ngo bashyireho ibikoresho byo kurinda abaturage binjiramo, ibijyanye n'isuku mu rwego rwo kwirinda coronavirus. Hakwibazwa impamvu iki kigo cyabayeho nta muntu ufite ukireberera mu nyungu zacyo, aricyo twabajije umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge, adusubiza ko ibi byakabaye bibazwa umujyi wa Kigali. Kugeza biriya gare nta muntu n'umwe ngira ngo ufitanye amasezerano nayo. Ntabwo turamenya gare umuntu yijera, kuko twategerezaga n'ubundi bajera gare ntabwo nta n'umwe wemera ko iyi gare ariwe uyikurikirana. Ariko ngira ngo ndamwavugana n'umujyi kuko ari bo bubatse iyi gare, akamenyekana nyirayo, hanyuma
agakemura ikibazo gihari kongera igakoreshwa. Iyi gare ifunzwe n'ubu buyobozi bw'umurenge wa Kacyiru nyuma yuko hafashwe ingamba z'ukantu hagomba guhurira abantu benshi, hashyirwa kandagira ukarabe cyangwa se imiti yo gutera mu ntoki mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya coronavirus nka kimwe mu bihangayikishije isi muri rusange. Turacyagerageza kuvugana n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali kugira ngo tumenye ingamba zizafatwa mu rwego rwo kuba iki kigo giterwa imodoka cya Kacyiru cyakongera gukoreshwa, ubwo bazagira icyo badutangariza tukaba tuzakibagezaho mu makuru ya chata. BTN TV mu murenge wa Kacyiru mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi.